Dr. ABDUL KARIM BANGURA buri radio cyangwa na televiziyo yihagazeho bose bifuza nibura rimwe kugirana nawe ikiganiro abandi batangaza mu buryo bwihariye bakifuza buri gihe guhura nawe no kumuganiriza ubu ngo bari mu bantu bize cyane kurusha abandi bose mu isi na mahuriro ni inama bitabarika bamuhamagazamo ngo agire ijambo ageza kuba babahahurijwe ibiganiro ndetse n'amasomo asabwa gutanga muri kaminuza zitandukanye zo ku isi ni byinshi cyane ku buryo adashobora no kubyitabira byose hakurikijwe n'umubare munini cyane w'ubutumire yakira ntabwo byamushobokera kubyitabira byose muri Washington DC kaminuza zaho Howard University kimwe na American University abanyeshuri basoza amasomo bose baba bifuza kuba ari we bakorana akayobora n'ibitabo by'ubushakashatsi bwabo kuko amaze imyaka myinshi abanyeshuri akorana nabo buri gihe hari inyandiko zabo zishyirwa imbere mu gutangazwa kenshi bishyirwa hagaragara mu bitangazamakuru bitandukanye by'ubushakashatsi bizwi kurusha ibindi Bangura ugaragazwa nk'umwe mu bantu bariho mwese ubu ngubu babahanga bize kandi byinshi kurusha abandi afite doctorate degrees cyangwa se PhD eshanu amaze gushyira hagaragara ibitabo nibura 66 n'inyandiko 600 zose z'ubushakashatsi yakoze ABDUL KARIM BANGURA afite PhD mu mibare yayikuye muri Columbus University PhD mu ndimi yayivaye muri Georgetown University PhD mu by'ubumenyi kuri politiki iyo yayihawe na Howard University akagira PhD mu by'ubukungu n'iterambere yahawe na University of Maryland Baltimore Graduate School akagira kandi PhD muri computer science nayo yavanye muri Columbus University sinizo PhD gusesha na fiti afite n'izindi impamyabumenyi mu bindi byiciro nka za masters degrees zitandukanye mu bindi ABDUL KARIM BANGURA abarizwa mu nama z'ubuyobozi bw'amashuri na za kaminuza nyinshi cyane mu bice bitandukanye by'isi yanyuze hafi mu bihugu byose ku isi atembera kandi atanga amasomo ku bumenyi butandukanye cyangwa murika n'ubushakashatsi yabaga yagezeho yagiye agira uruhare mu biganiro byinshi bigamije amahoro anahirimbanira ari nako kandi atumirwa mu biganiro byinshi kuri za televiziyo n'amaradiyo mu bihugu bitandukanye akavuga indimi 12 zo ku mugabane wa Afrika n'esheshatu zo ku yindi migabane indimi zose hamwe 18 yumva akanazivuga neza nk'akazi bihoraho akora byinshi cyane uretse kuba mwarimu muri Howard University Washington DC anatanga inyigisho n'amasomo ku mibanire n'amahanga ubu Islam n'amahoro muri Center for Global Peace aho ngaha akaba n'umujyanama w'iki kigo kuri Afrika akora mu mishinga n'ibigo byinshi bigambiriye amahoro no gukemura imvururu n'ubushyamirane mu bice bitandukanye by'isi Bangura kandi yigisha no muri Georgetown University ndetse na Sergeant Douglas College kwiga karinda kusanya PhD eshanu zose byabaye agatangaza kuri benshi ariko nawe ntabwo byaje gurutyo gusa bwana Bangura ahari ikiguzi kandi nawe ntabwo byamworoheye nkuko abyitangariza ubwe yavukiye mu bice bya Bo muri Sierra Leone mu kwa 8 mu 1953 ubu ngo bafite imyaka 68 Se umubyara bwana Alikunda Bangura yari umunyapolitike nyina Fatumata Diallo Diallo akaba yari umucuruzi kazi wabishyize ku rwego rwo hejuru yari rwiyemeza mirimo Bangura yize amashuri yisumbuye ku murwa mukuru Freetown aho yabanaga na bene wabo benshi bo mu miryango abari naho akurira ABDUL KARIM BANGURA garuka kuri se Alikunda Bangura ati data yantoje byinshi kandi no mu nyandiko zanje nyinshi nagiye nshyira hagaragara ibiganiro nagiranye nawe kenshi byambereye inganzo kimwe no mu mirimo nkora kandi nitayeho hafi ya hose buri gihe biramfasha kuko data buri gihe yakomezaga kumbwira ko ngomba guharanira ukuri n'ubutabera igihe cyose nibyo nabasha kwigezaho nkabishyira kuri serivisi zo kurwanya karengane ku bandi akarengane aho kava kakagera hose Se avuga atya mu bya politiki ya Sierra Leone yageze kure kukuretse kuba yari umu engineer ari umuntu wanabizamutse mu cyana kaza kuba numwe mu bashinze ishyaka o People's Congress APC rimwe n'ubu ngubu muri abiri mu mashyaka mani na biri yonyine ariho muri Sierra Leone Bangura yabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibihe hafi byose kuva yiga mu byiciro bya mbere bya kaminuza n'ibya kabiri ubundi andi masomo nayo yayigiye mu Butaliyano no muri Sweden Bwana Bangura ni inzobere cyane nanone mu bijyana n'amadini no mu Islam
wanabaye nanone umukristo gaturika ndetse akiri muto mu mashuri yabaye umuhereza wa padiri mu misa ndetse yize n'ibya judaism ubwo yabaga mu Butaliyano. Bangura akimara kubona PhD ye ya mbere yanditse asaba akazi ku mwanya w'ubwarimu muri Fleur Bay College. Nta gisubizo na kimwe yigeze ahabwa ngo namenyeshwe niba yemere wakazi cyangwa se bakamwimye cyangwa se nanone niba n'ubusabe bwe bwana bagezeho. Yarongeye arandika abisaba nanone bongera kumugenza uko ngo arashoberwa ati nari mfite akazi kandi icyo gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyamara niteguraga kwitahira nsubira iwacu muri Sierra Leone. Ariko numvaga nanone nshishikajwe cyane no gukurikirana imirimo y'ubushakashatsi. Nari nitaye cyane ku bantu nka Sherant Diop n'Abanyayegiputa ba kera baranzwe n'ibitekerezo bihambaye nka Imhotep, Ptahotep, Ipatia ndetse n'abandi batandukanye. Muri ibyo byose nk'uko Korani ntagatifu ibidushishikariza, nahise mfata umwanzuro ukomeye wo gukomeza kwiga mu gihe cyose nzaba nkibishoboye ndetse no kutazigera mpagarika na rimwe. Byasabaga kwiyandikisha no kujya ku ishuri nkakurikirana programu yose kugeza ndangije. Ibyo ariko bikanasaba ko mbanza buri gihe kubona ubwishyu bw'amasomo. Ibyo rero nkibigeraho ibindi byahise byihuta na amateka, kuko PhD imwe nibisanzwe yigeza ku yindi biroroshye. Ibyo yabiganirije ikinyamakuru Sierra Express Media. Abdul Karim Bangura ati byamfashe imyaka 13 yose y'amasomo kugira ngo ngere kuri izi PhD eshanu. Ubundi hari n'igihe nabaga ntangiye indi PhD, ubwo nyine nkaba mbifatanya no kwandika igitabo cy'iyo nsoje. Kwiga cyane no kwerekeza mu bice bitandukanye by'isi ngo yagiye abonamo ibiraka n'akazi. Abdul Karim Bangura ngo ntabwo yigeze nanone atera umugongo igihugu cye cya Sierra Leone ndetse n'umugabane wa Afrika. Ati ubumenyi nungutse mu byo nize byose kimwe n'ubushakashatsi namuritse imihanda yose y'isi. Ni ibintu byagiye bimfasha cyane kuko byatumye mpura n'abantu b'ibihangange mwese ndetse bituma nanjye mbaganiriza buri gihe tukavugana ibijyana n'igihugu cyanjye kimwe n'umugabane wa Afrika, ibintu nk'ishoramari, inkunga n'ubufatanye ndetse n'ibindi. Hari byinshi nabashije rero kugeraho mu nyungu za Sierra Leone kuko mu kazi kanjye igihe cyose mpura n'abafite ubushobozi bwo kugira icyo bakora muri ibyo byose. Nta nubwo ari Sierra Leone gusa, ahubwo n'ibindi bihugu by'Abanyafurika. Ni abanyeshuri benshi cyane nagiye mfasha bava mu bihugu byo kumugabane berekeza ahandi kwiga, kandi nanone ngambiriye ko bakomeza kwiyongera umubare wabo ukaba munini kugira ngo babone ubumenyi nyabwo bazagaruke bagira icyo bafasha ibihugu byabo. Nanatangije kandi gahunda zituma babona ubufasha bwo kwishyura amasomo muri za kaminuza zikomeye zo hirya no hino mu isi. Ni imishinga myinshi cyane cyane mu burezi n'ubu ngubu dukoranaho n'abandi. Uyu mugabo ubu ngubu umwe mu bintitsi bariho mu isi, iyo atari mu kazi n'ubushakashatsi yemeza ko abari gusoma ibitabo agasura n'inzu ibitabo nk'ibyo bibikwamo n'aho bikodesherezwa mu bice bitandukanye by'isi, akajya mu mazu y'ishyingura nyandiko no mu nzu ndangamico ndangamurage cyangwa se agahitamo gufata ingendo atembera, ubundi ngo akanareba cyane imikino y'umupira w'amaguru. Naho mu nyandiko nyinshi z'ubushakashatsi n'ibitabo yashyize ahagaragara, Abdul Karim Bangura wize byinshi akabana na benshi mu mici itandukanye, nyamara yagumanye cyane umwimerere w'ubunyafrika. Mu gitabo Ubuntugaje agaragazamo ko uburere n'uburezi bya kinyafrika birimo ubumenyi bwihariye burenga kure cyane ku nyigisho zose zajyana n'iyi ngingo ziva mu burengerazuba bw'isi. Yaranditse ati uburezi n'inyigisho bikomoka mu Banyaburayi byahinduye Abanyafurika banyamwigendaho, zibatoza ubusambo batari basanganywe. Abanyafurika bitwa ko bize cyane kurusha abandi, barushijeho kuba bonyine n'abanyamwigendaho, bakabana nabo bashakanye n'urubyaro rwabo gusa akaba ari byo bita umuryango, abandi bene wabo bakabafata nk'ababarizwa hanze y'uwo muryango. Ibyo ngibyo ntabwo byari bisanzwe mu Banyafurika, so uko umunyafurika akwiye kubateye. Ese nkawe ukurahe icyizere cyo gufata telefone cyangwa computer agaciro hejuru ya miliyoni y'amafaranga wowe ukayigabiza naka ngo arimo arayigukorera ifite ikibazo runaka? Nje nawe turabizi neza ko abatari bake rupiga piga babihuhura, ahubwo nyamara Kigali wakabigenje utya. Hari ikibazo ufitanye n'imikorere cyangwa imikoreshereze ya Mac computer, iPhone cyangwa iPad? Reka gushakisha no gushidikanya gushobora no kutakugwa neza ugana inzobere iFix Technology Limited, maze icyo witaga ikibazo tugikemure mu masegonda nk'ayo bifata guhumbya.
Mac computers, iPhones na za iPads ibikoresho dufite mu bunararibonye ku mpamvu ebyiri. Turabikora mu gihe bifite ibibazo kongeraho ko tunabicuruza kuva kera cyane. Niba rero ushaka gukoresha cyangwa se kugura Mac, iPhone cyangwa iPad ndetse n'ikindi gikoresho cya Apple icyari cyo cyose, iFix Technology Limited turahari. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 51. Duhamagare kandi kuri 07/788/2021 cyangwa kuri 07/788/2063 tugufashe mu kizere ubunyamwuga n'ubunyangamugayo dusanganywe. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts.